Akunda Tomato TV Rwanda twangiye kubasuhuza umunsi tugiye gukora video yo kubona babaga inkoko. Kubona ko turabiza abantu benshi nagabaza kubona babaga inkoko. Uyu munsi rero tugira ka video y'umuntu ushaka kubaga inkoko wibereye mu rugo iwawe. Kwibona inkoko process ya mbere ikatizo ukakomeza ugafata n'uyirekura ahita iguruka. Ubona ko yabiza abantu benshi ntabwo bazi kubaga inkoko. Ikindi cya mbere abanza ukivana mu bwoba. Kubaga inkoko ntabwo ari ibintu bikomeye cyane. Iyo umaze kubona imaze gutuza rero ntabwo iratuza. Komeza turebe, turategereza nibura nk'iminota nk'itatu biterwa n'inkoko ikingana. Ushaka gushyira mu ibase, ushaka kubagira mu kintu cyose cyabonye cyose. Process ya mbere bashyuhije amazi yamara gushya uyikata izosi, urabona ko yamaze gutuza. Noneho rero tuyitwara tugiye kwishyira mu mazi. Tuyishyira mu mazi rwose. Aya mazi ayo mubona arashyushye, twinikemo amazi ashyushye, mu mazi ashyushye. Tumaze kuyinika mu mazi ashyushye rero ni mu buryo bwo kugira ngo aya mababa aveho neza byitonze bitagoranye. Okay, uri kubona noneho turakomeza uhera ku maguru uvana amababa. Ni ibintu byoroshye cyane. Wow, uri kubibona ni ibintu byoroshye cyane. Iyo ubonye amababa agikomeye wongera ugashyiraho andi mazi ashyushye kugira ngo wirinda kwiyotsa. Amazi aba ashyushye, uri kubibona nk'uko uri kubibona rwose. Ayibonye. Nimba uzi ko ugiye kubaga inkoko ikakunanira, jya muri comment tubwire, utwandikire. Hari nimero za WhatsApp, ushaka kujya muri group. Kuri buri video dushyiraho nimero zacu za WhatsApp. Niba ushaka kujya muri group ya WhatsApp ukajya umenya guteka. Abantu benshi batanga comment ngo biriya bintu mwamwigisha, ngo abantu bo kuri YouTube ngo iyo wigishije ikintu ngo ntabwo, ngo iyo ugikoze ngo ntabwo kiba neza. Komunika, gerageza uhamagare kuko nimero ziba ziriho, nimero zacu, abandi bafite ama YouTube channels. Aho hantu rwose amanimero aba ariho. Nimba ushaka kumenya kubaga inkoko uburyo wabaga urukwavu, ntahandi wabisanga. Ni kuko Tomato TV iguhindurira ubuzima. Ubuzima bubera muri hoteli ukabwikorera iwawe. Amahoteli menshi arafunze, utubari turafunze, turi muri gahunda ya guma mu rugo. Iyi nkoko tugiye kuyisamura. Ko twifuje gusangiza abakunzi ba Tomato TV Rwanda ukuntu babaga inkoko, kuko harimo umukunzi umwe dubashije ni gute wabaga inkoko kuva uyibaga kugeza igeze ku isahani. Niyo process tugiye gukomeza rero. Mukomeze mukore subscribe, bamaze kuyikora twarabashimiye rwose. Nawe utarayikora ukabona ibyo tubagezaho ni birakwire cyangwa se ni byiza, komeza ukore subscribe. Ya muri comment tubwire ati ya nkoko narayibaze irangije irancika. Hari ahantu umaye kwikata izo sugahita urekura, cyane cyane igitsina gore bagira ubwoba. Maze kwikata izo sugahita urekura ihita iguruka nkawe ukinayifashe. Urakomeza ugatsindagira ukayifata neza ku buryo irangiza yamaze gutuza. Uri kubona ko video yacu rwose maze kuyivana mu mazi ashyushye rero uyishyira mu mazi akonje ukayunyuguza neza. Uvana twatuba twasigaye nk'uko muri kubibona. Step ya mbere ni ugukata izosi. Muri iyo step mo hagati urabanza ukareka gatuza inkoko, ntabwo uhita uyirekura. Step ya gatatu ni ukuyoza mu mazi akonje. Step ya kane ni ukivanamo ibyo mu nda. Step ya gatanu ni ukuyikatamo ibice. Step ya gatandatu ni ukuyimarina. Step ya karindwi ni ukuyiteka bitewe na metode iri buyitekemo. Muraza kuyibona mukurikire, mukomeze mukurikire video. Ukibona nawe nk'uko yacu
yarangiye. Ubu tugiye kuyikuraho ibyo mu nda, ariyo step ikurikiyeho. Twayunyuguje neza, imeze neza. Turangije, urabona ahantu duhere tuvuri kuvanamo ibyo mu nda byacu. Iyi ni white meat ariko dushyize kuri red cutting board ya beef, nta kibazo. Icy'ingenzi nuko twamaze kuyoza neza, nta kibazo. Iyi cutting board ntimuyigireho ikibazo. Aha ni mu rugo, ntabwo ari ngombwa ko ibintu byose wabona ibikoresho byose ngo urabona board ya cutting board byose ubwoko bwabyo. Kubibona depikira avanaho amajanja inkoko. Okay, kubibona aho twahereye turi kuvanaho ibintu byacu. Okay, wibuka ko iyo step kuvana inkoko ikiri nzima kugeza ugeze ku isahani turi kuyirya. Byibuke ko tugeze ku isahani turi kuyirya. Komeza ukurikire video yose, iraza kuba ndende ariko nta kibazo, turagerageza. Turashyiramo intoki ebyiri mu nda rero turi kuvanamo ibyo mu nda. Dusohoremo ibyo mu nda kuriya. Kurikire neza video. Hari umuntu uhita akata inkoko ibyo mu nda bikirimo. Uri kubibona inkoko yacu ibyo mu nda tubivanyemo. Agasenda baboyi, dore ukuntu bari bugatunganye neza. Ni agasenda baboyi, abantu benshi batakazi. Turagashishura agasenda baboyi, kaba gafite impu ebyiri. Komeza ukurikira gutya. Biragoranye ariko urabigerageza kubikora iyo umaze kuva agahande kamwe kaba karangiye. Byaje. Mu gihe turi gukuraho agasenda baboyi, dushobora kwibutsa step. Inkoko yawe nzima urayifata, wamaze gushyushya amazi, urakata izosi, ukomeze ukandagireho. Iyikandagireho cyangwa se uyikomeze uyifate, uyikomeze ku buryo neza itari bugucike. Umaze gukandagira inkoko yawe imaze gutuza, ayishyira mu mazi ashyushye. Urikizeho kuvanaho amababa. Numara kwivanaho amababa n'amazi ashyushye bitabyivanaho. Abibonye nk'uko muri video byabanje. Abonye inkoko yacu mwari. Okay, turangije rero koza agasenda baboyi kacu. Tugiye gukatamo, tugiye mu gice cy'ingenzi cyiza cyane. Akaba kakabonye kamaze kugira. Okay, tugeze mu gice cyiza cyane cyo gukatamo inkoko ibice. Abantu bakunda kwibaza inkoko ivamo ibice bingahe. Icyo kintu cyonyine, inkoko ivanamo ibice bitewe, ariko ibice bishoboka kujya nyuma ni ibice 8. Ibice bishoboka none bikeya ni 4 cyangwa se 2 gabanyijemo kimwe cya kabiri. Ayibonye turagira gutya. Ubu ni uburyo buri simple, umuntu wese yabasha. Kugomba kufite icyuma gityaye, rwose. Tima kuvanemo. Yego. Tubanza kuyikatamo ibice bibiri. Okay. Tugiye kuyikatamo ibice 4. Tugezeho kuri kukatamo ibice 4.
ibice bine nibiboneka. Bisanzwe bitatu byabonetse. Okay, ibice bine byacu bikaba byabonetse, harimo n'agasindaboye nk'uko uri kubibona, ibice kimwe, ibice bibiri, ibice bitatu, ibice bine n'agasindaboye ka gatanu. Ubwo rero tugiye ubwo step kurikiyeho tugiye kuyimarana, tuyotse cyangwa se tuyiteke mu mavuta cyangwa tuyitogose cyangwa tuyikore ibyo dushaka, biterwa n'icyo ushaka icyo ari cyo. Komeza ukurikire video, turagaruka mu kanya. Ubwo tukukijeho step yo kumarina. Ubwo dufashe magi imwe ni tungurusumu, ikibazo izo twa tungurusumu twaseye, tugiye kutuma turayisiga neza zigize kuzana impumuro neza impumuro. Ubwo ku iki gikoni turi kumwe na Chef Regis, niwe waje kudutekera no munsi kuri Tomato TV Rwanda, niwe mutumirwa w'umunsi twamutumiye. Tangiye guhumura ikiri nambisi twabyumvise, uko ku seasoning cyangwa se iyi marinade yacu ikozwe ni tufasha akamagi, dushyiramo amavuta olive oil, dushyiramo dutungurusumu, dushyiramo duseleri n'ibitunguru, turasya. Tumaze gusya niyo mvange tubonye dusizeho, kubona ukuntu isa inkoko yacu. Okay, tugiye mu cyokezo. Nk'uko uri kubibona twagiye ku cyokezo rwose, twagiye ku cyokezo. Twagiye ku cyokezo. Ibona wirinda kugira ngo ikintu cyagice neza, rero wirinda gushyira ku muriro mwinshi, cyo kintu cyonyine, akariro gake.